ukeye urase neza ambe akanzu keza kuko kanzu uko kitwa gute yise izi abamisi wajya bazambara eh nizitwa abamisi nizaba miss ubwo nawe uri mu miss aho bivuga ko wo kubera yenda sinzi cyabiteye ko waba waratwaye boyfriend wa mukuru wawe ese kuko ibyo bintu nibyo cyangwa nibyawe ndi byose giye by'abantu bababeshye magambo make ya rero dore kuri nabivuga Okay, that's also play this and gentlemen nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane amahera yose nizera ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe mu byo mukora byose kandi ko amahoro y'Imana akomeje kubana namwe mu byo muri gukora byose nk'ibisanzwe rero is your body top pack channel ni yandi ni OTV nkuko mbibona kuri screen zanyu turi kumwe n'umukobwa umukobwa cyangwa umudamu umukobwa ungira kajwa ariko ko numbona wagize ubwoba ko umeze gute umukobwa yeah umukobwa Wabwiye niki kuri umukobwa? Nese wabiyoberwa cyangwa ubuwe nago bona ko ndi umukobwa? Nyine se wabwiye niki wabaye kuri umukobwa? Nese uko navutse? Eh. Waravutse bona umukobwa? Ya. Wabwiye niki nyine? Nabibwiwe niki? Ngenda bizi. Urabizi kuri umukobwa? Cyane mama wakubwiye ngo wa mwana uri umukobwa. Ya, nubundi nabo babigiramo uruhare kubikubwira ariko nawe urabimenya. Urinda wireba kahita bimenya. Urebe. Oya. Ni ngombwa se kwireba. Nyine ngenza gute? Nyine nk'ikintu kugira ngo uhirebe uvuga ati ngende umukobwa wabibwiye niki? Uri umukobwa ni ibimenyetso byinshi bikugaragariza. Nibihe? Nese reka nkubaze. Hari ukuntu wenda iyo bakubyaye wumva ngo runaka yabyaye umukobwa se ya cyangwa se yabyaye umuntu. Wowe bakipfa kubyara wese wumva wewe. Ntago wowe wabimenye ahubwo nyine imagine niyo bitewe urabimenya. Gute nyine gute? Urabimenye none se? Nyine gute? Gute nkuko nawe wamenye kuri umuhungu nge ntago ndo umuhungu uri iki ntago mbizi tubireke gusa menya ko mbizi ko ndi umukobwa uri umukobwa yego uko ndi bari tubona ko byimvira turi kumwe n'umuntu ngo ni umukobwa muraza kumenya impamvu ariwe dufite kuri uyu munsi kuri Skin za TV muraza kumenya byinshi bigiye bitandukanye mu kuko twiyemeje kugenda tubafasha kumenya byinshi bigiye bitandukanye ku bantu bagiye batandukanye kugira ngo turusheho kubaka sosiyete nyarwanda hanyuma rero tugwaye kazi kuri kamera za TV nitwa Vivi. Vivi? Yeah. Nitwa Vivi. Ubwo mirambuye ubwo ni za mpine ni mu mpine. Umugambo arambuye ni Violette. Ni Violette. Okay. Bakunze baratubwira ngo muri kubyumba turi kumwe n'umukobwa yavuze ko yavutse akabona ari umukobwa yitwa Violette. Ngira ngo abakunzi abakunda kudukurikirana cyane muzi umuntu twavuze bita Violette twamuvuze ishuro nyinshi ishuro kenshi cyane. Abakunzi ba TV ngira ngo murabizi cyane. Hanyuma rero Violette tuguhaye ikazi kuri kamera za TV. Hanyuma mbere yuko dutangira kuganira nyine kugira ngo tumenye impamvu unamenye impamvu twagutumiye. Mbere na mbere turagushimiye kuba wemeye kwitabira ubutumire bwacu twakugejejeho kuri uyu munsi kaba wemeye kuza. Ubanambaye neza, urakeye, urase neza ambaye akanzu keza. Kuko akanzu uko kitwa gute? Yise. Izi abamisi wajya bazambara. Eh nizitwa abamisi? Nizaba miss. Eh nizaba miss. Ubwo nawe uri mu miss. Erega umukobwa wese bari mu miss. Igo. Ikiduka ngo ubwire nyampinga. Karashashagirana, karashayininga, gakwito keza. Mbese urabona ko uri umuntu ukeye cyane. Hanyuma rero Violette. Eh nakubwo ndakoresha Vivi. Vivi hanyuma rero Vivi. Mbere yuko dutangira kuganira nyine kugira ngo turakubwire icyatumye tugutumira kuri uyu munsi. Umuntu bita Clementine uramuzi? Clementine n'isisi wawe? Yeah. Uko asobukwe uko kwanda? Turavukana. Muvukana mundi? Yeah. Cyangwa ni kwa kundi nyine gutya umuntu abona umukobwa babanye igihe kirekire cyangwa n'isisi? Wapi turavukana. Muravukana. Kuri papa na mama ari. Yego. Hanyuma rero Vivi umuntu bita Théogène uramuzi? Théogène ndamuzi. Théogène se mumfana iki wiwe? Nawe ni musaza wawe kwa na bintu byinshi muziho gusa muziho ko yari boyfriend wa sister wanjye. Yari boyfriend wa sister wawe. Uti yari boyfriend wa sister wawe. Ubu se noneho muziki? Ubu sinzi. Ubu ngo aba ari umuntu uraho ngaho gusa. Ntago duheruka kubivugana cyangwa kubiganira. Urabona iyo abantu babana mu rugo hari ukuntu nyine kubera ko sisi wanjye bafite akazi ntago akunda kuboneka. Ntago mbona umwanya wo kuganira. Ntago tubona umwanya wo kuganira ni rimwe na rimwe. Ukumva ubwo nyine azananiwe. Aryama. Hanyuma se
birumvikana ko uzi Théogène uramuzi, Clémentine uramuzi, uvuze ko Théogène ni yari boyfriend wa Clémentine wa Clémentine. Hanyuma rero dore impamvu rero twagutumiye. Hari ibyagiye bibaho twabibwiye n'abantu benshi bagiye batandukanye aho bivuga ko wo kubera yenda sinzi cyabiteye ko waba waratwaye boyfriend wa mukuru wawe. Ese koko ibyo bintu nibyo cyangwa nibyo bindi byose giye by'abantu bababeshye? Ah, mu magambo makeya rero dore kuri nabivuga. Boyfriend wa sisi wanje yaje nyine yaje mu rugo gusura sister wanje. Amaze kuza kumusura nyine njyewe sisi wanje yaraje arambwira uti wajya kungurira fanta. Ndamubwira uti wapi nyine numvaga nameze neza. Ubwo boyfriend we yari yaje kubasura? Yari yaje gusura sister wanje. Nawe n'ubwambere wari umubonye? N'ubwambere nari mubonye. Ubwo bira numvaga muvuga gusa mu izina Théogène ibintu nk'ibyo. Ubwo birangije nyine sister wanjye arambwira ati wazana fanta tukakira boyfriend. Ubwo birangije ndamubwira ati ndikumva nameze neza nyine ndamubwira ati wakigira yo tiso yigireye. Aragenda amaze kugenda nyine Théogène arambwira ati se ko sheri wanjye atajya akunda kuboneka muhamagara mwumva fone niriho. Wowe yawe ukunze kubiho cyane ngo njye muhamagara basi umuntu. Ndamubwira ati ya nta kibazo nayiguha. Fone ndayimuha namba narayimuhaye. Namuhereje fone arebamo namba yanjye. Yego. Arayandika nuko nyine akajyamo amagara. Tugacira ingabiraho tukavugana akambaza amakuru yese ameze ate. Yabigeze aho nyine aza kunsaba ko twahura nyine tukaganira ku bya sister wanjye. Wowe Théogène abigucisha avuga atarashaka ko muhura akanganiza ku bya sister wawe. Yego. Gatoke nta kibazo twarapanze turahura nyine turaganira ambazaho amakuru ye amenshi na menshi muzo ndabimubwira nyine. Bimwe mwasohotse n'ahantu muri gufata akantu nyine? Twari twasohotse twari twasohotse muri kurya akantu n'akabuko. Nabirenze twa turi kuganira nyine nagiye abantu bari kuganira nago waburi cyumwa se birumvikana. Ubwo nyine birangije turaganira mubwira amakuru amwe namwe ngiye nzi muziho nyine. Turataha biraho bisanzwe nyine ansezerero nanjye musezeraho. Iminsi iricumi nuko birangije arongera arampamagara ati twahura nanone kiko najya mubona barara ni bisi abahuze fone sinjya mubona nahaga bari ku murongo bihagije. None se wanyemera tukongera tugahura? Nese aho mwahuraga sisi wawe yabaga bizi cyangwa wari yiba bakagenda gutya mu ibanga? Ntabwo yabaga bizi, we yabaga yagiye mu kazi. Ni wowe uri mu rugo? Ni njye wabaga uri mu rugo. Ubwo nyine urabyumva kuba ko ari njye wabaga uri mu rugo. Njye twakundaga kuvuga cyane njye kwa ko nakazi mfite ndiga. Njye nakundaga kuba nko muri vacances noneho habaga hari muri nko muri vacances. Tukaganira kuri phone. Arongera ambwira ati wa mu mwanya tukongera tukavugana se tugahura. Ambwira ati oke nta kibazo nimbona time ndakubwira. Ndakeka hari nko ku wa kabiri arampamagara arambwira uti se wareka tukongera tugahura nyine wabonye umwanya. Namubwira ati oke naribi nka nyuma ya saa sita ndakubwira. Nariteguye ndateka akazi kose ndagakora birarangira ndagenda turahura turaganira akomeza kumbaza ibya sister ndamubwira nyine nkakomeza mubwira. Mwumva ko nyine ari ibisanzwe njye tuganira ku bya sister nyine nkumva ko ari iby'urukundo rwabo nyine biraho bisanzwe nyine. Turaganira nanone turasoza turataha. Murataha ugataha ugasisita wawe ntumubwire hano wiriwe ntumubwire ko wiriranwe na sheri wiwe gutya? Oya ntabwo ari ngombwa kubivuga buriya hari igihe umuntu nyine mu b'inshuti hari ukuntu umuntu mu b'inshuti akakubwira ati aya mabanga tugiranye si na ngombwa ko wenda ubivuga. Niba nabirenze cyangwa se bikaba nta n'umutima mubi urimo ntabwo ari ngombwa ko kubirwa ugenda ubibwira umuntu. Hanyuma arongera araguhamagara? Arongeye n'ubundi hari n'ubundi yigeze kongera kumpamagara aransaba ati duhure turahura turaganira. Ariko se mwahura iyo kubwiraga ati duhure gutyo uvuga bimeze gute? Nyine njye yarampamagaraga ati duhure mvuga ati oke tugahura kambaza se sisita ameze ate shera ameze ate. Ati se ati hari undi muntu umutereta sha wapi nawe nse. Akamubwira ati ndamukunda cyane kigusa nyine sinjya mubonera tayimu sinzi
sinzi wowe gusuje ndebera ambwiye ati ngiye sisi wanje ndamunsi nta kibazo tukaganira tubitubi tuti nyine bisanzwe biraho nabirenze yego hanyuma rero biza kugera ahantu ngo bivuga ko ngo waba wara mwaraje kugeraho ukajya mu rukundo na Teogene wahoze ari nuze byo byaje gute dore ukuntu byaje kuko se nibyo cyangwa nangarite byageze ubu mu rukundo na Teogene reka rero nkubwire mu magambo ukuntu byagenze nyine yego hanze wumva nicyo nge dushaka sisi wanjye yavuye mu kazi nkuko nababwiraga yavuye mu kazi araza afite phone yanjye yari ku meza areba chat zose twagiranye harazireba arangije na nambajije ayisanuka aranuka aranuka nguye ngibiki nibiki gutuhurana na sheri wanjye wowe ukaza ukifata n'unambwira ndambwira ati ariko kuba twarahuye nta kibazo kirimo titwarahuye twaraganiriye bisanzwe nibitamubwira ati gusa ndi kumva ushaka kubigira ibintu birebire twanabijyamo niko nahise mubwira wowe sisi wawe yaraje afata telefone yawe arafungura ahita ajya muri chat wagiranye na Nuze nese wabonaga ko hari urwikiye ko nyine hari ukuntu byasaga nkaho bigaragara ko agukeka ko waburi umuvugishije se sha sinzi abantu wenda ntago batekereza kimwe cyangwa ngo bumve ikintu kimwe gusa ngewe tebona mufataga nkaho nyine ari inshuti yanjye bisanzwe biraho ngaho ku buryo wenda nagira ikibazo nagira ikibazo nka boyfriend wanjye nkanambwira ati bimeze ukuntu uku yamugisanye inama nkuko nawe yaza akambwira uti sister wawe bimeze bite nkamubwira niba hari ikibimuziho nkamubwira gusa sister wanjye ntabwo yamutendekaga yaramukundaga ndabizi yaramukundaga ubwo mbese mwari mwarabaye babandi bita aba besto nabaye best weho na Teogene mwari mwarabaye best hanyuma rero bisa kugenda gute kugira ngo muhite mukundana nyine ukuntu byagenze nabikubwiye ukuntu sisi wanjye yaraje nyine aranuka arambwira nabi cyane akomeza ambwira ibintu byinshi yava mu kazi akaza yarakaye ubwo yakubwira ngo iki muri rusange nyine yaraza ntiyazaga ngo nansuhuze yacagaho yabyimbye umva yabyimbye nyine nawe yabyimbye nk'umukati nkamureba nkamwihorera nyine nkigira muzanjye niba ndi kuri chat yaza nanansuhuza agakomeza nanjye nkamwihorera gusa nyine wabonaga ko bitubangamiye mu rugo kuko twarakundanaga cyane dutangiye guterangwa n'umuhungu dutangira nyine mbona atangiye guhinduka agenda ahinduka uko umunsi ishira ariko ahinduka ariko tebona wabamagara tebo murakomeza murivuganira tukivugana nta kibazo ariko tebo nyine nawe ukabona ko bisa nkaho biri kugenda birenga indi ntera yaguyemo nyine nanjye nyine ngenda mwiyumvamo noneho nk'uko sisi yabivuze tewe ngenda mwiyumvamo nanjye ya uko akomeza kumpamagara nsaba duhure nabitekerezaho nyine iyo umuntu mukunda guhura cyane mubonana kenshi cyane bitewe n'ibiganiro mugerana hari igihe birangira nyine mukundana birangira bigenze gutya nyine byarangiye dukundanye byarangiye wikundanye byarangiye tuba twikundaniye wikundanye na Teo untuze Teo akatira ntuze sister wawe ngiye mu by'ukuri nyine Teo araza akambwira ko ankunda yewe mu kubimbwira nyine arambwira uti sisi wawe ni akanyama birashoboka ko yaba atanankunda niba niboneye uw'umutima wanjye ushaka nkaba mbona umatayimo tukabasha kuvugana twakomezanya narebe Teo naramubwiye ati biretse nzakubwira nyine bifate arambwira ati wapi ngiye ntabwo njya nkunda ati wansubije nona Teo ndamubwira ati wapi ati genda we nzagusubiza umunsi wa mbere warashize Teo wakomeza kumbwira ngo nimusubize umunsi wa kabiri ku munsi wa gatatu nyine naramusubije ndamubwira ati okay nta kibazo mwikomereze mukuru wawe umuteye intuzi wapi nyine gusa urebye nawe yabigize mu ruhare umuntu naje ngo munaganire umuntu anambwire ngo ibi n'ibi aja nukanuka kandi ntabwo byari byo ntabwo wari umuti w'ikibazo mbese kuba yaragututse byase biguha motivation yo kwita ukomeza kwikundanira na kubeshya ntabwo navuga wenda ngo kuba yaranutse byahise kuko biterwa n'amarangamutima y'umuntu ntabwo navuga wenda ngo kuba yara gusa nabyo wenda birimo uruhare ukuntu gatoya kuko iyo tuba tukiganira nka mbere yari kumbwira ati sheri wanjye ndamukunda ibi n'iki nanjye wenda nkavuga nti uri sister wanjye ntabwo nabikora ariko wenyine natayimu yamanye ngo tuganire numva ko nabe kandi nanjye nyine sinakwirenganya nyine n'amarangamutima ibiteye amarangamutima utawikundanira na sheri wa mukuru wawe ubuzima kamufitiye imigambi
Tora ngunda. Nanjye kandi ndamukunda. Neze ngundo babaje birashikije. Neze mu rugo ubu ngubu weho na mukuru wawe mubanye muto. Aracyarakaye. Na umva ubararakaye cyane. Gusa nzagerageza nyine mbimuganirize mbimubwire. Ngwe ati nakuriye gapapa. Ikintu ari nyine birambangamiye bitewe n'ikintu mu rugo twabaga tumeze ahagiye tukajyana dusangira ibiki n'ibiki nago narya gatarava mu kazi. Ya. None nzi ubwo ngubworo bati yenda uzagenda umuganiriza kandi uzi ki cyamurakaje ari uko wamutwariye Theo. None nzi ubwo urumva uzemera umusubize Theo uzagenda gute. Wo barimo aravuga ngo naga ari kubyumva. Gusa nyine negereje umwanzuro gusa nese ko Theo mukunda kandi nawe arankunda. Mwamaze kumenya ubwo nyine nanjye niteze kizaba imbere ubwo nyine niba ubwo Theo nyine ni uzafata umwanzuro neza ubwo ngubwo we na Theo ubwo muri gupanga yakubwira kugira kwenda mwabana byagenda gute. Theo ambwira ko arankunda abari kuneganyiriza ejo hazaza heza kwabana ibintu nk'ibyo ngibyo nyine by'abantu bakundana nawe nabagubiye yego byano kunana hanyuma rero nkurikije uko maze kubitubwira nyine twa twagize amatsiko bamaze kutubwira ngo mukuru wawe wamutwariye sheri nyine twumva ni ibintu bitabaho twa dufite amatsiko n'abakunzi ba TV twese dufite amatsiko yo kumenya si kuko nibyo koko niba mutwe twagutumiye ariko Theo twe tuganira yatubwiye ko ari wowe wamwetereshe nyine uramwegera ufata telefone ngo uguramo nimero ze ngo uramuhamagara nyine ngo bisa nka ari wowe wamuterese ukugira ngo mukure kuri mukuru wawe kuko nibyo cyangwa yaratubeshye Chateau yarababeshye kuko impamvu yababeshye nge nakubwiye ikintu byagenze yarahamagara gati duhure tugahura Theo niwe wabigize mu ruhare niwe urebye niwe wabigize mu ruhare kuko yarambira duhure tugahura ugasanga rimwe na rimwe mama aramamagaye uri hehe atambwiye nagiye gusunya inshuti yanjye ati yarirwaye yambwiye ko arwaye nyine niho nagiye kumusura mama akaba arambwiye ati nutinde nuze gutinda ngo ati nta kibazo mama yego ubwo nite wabigizamo uruhare yari yatubeshye ngo niwe wabigizamo uruhare Theo niwe wabigizamo uruhare kuko niwe wambwiye ngo duhure tuganire ku bya sister wanjye tugende tumenyana cyane birenze kuko nago umunsi wiraga mamaganye inshuro nyinshi cyane yego hanyuma rero Vivi tunasoza urumva twe twagira ngo tumenye kuko nibyo cyangwa nuze Clementine yari yatubeshye avuga ko yenda murumuna we yamutwariye umusheri tukagira ngo nyine ni byo kubeshya ariko tumaze kwiyumvira ko ari byo byanabayeho hanyuma rero dusoza ni nk'iye nama wagira abantu ushingiye ku byakubaye wenda kuba mukuru wa yari afite sheringi yarangiza akajya mwima umwanya gutyo bikaza kuvamo umusheri we ari we mwikundaniye nihe nama wagira abahungu cyangwa se abakobwa ugendeye ku byakubaye ya inama nagira abahungu n'abakobwa urubyiruko nuko abakobwa bajya baha abakunzi babo umwanya tayimu bakavugana ndetse akamubwira ubuzima bwe mu buzima bwe bwa buri munsi akamubwira icyamubabaje icyamushimishije yabituma ubasha kwisanzura ku muntu kandi ukamenya ikibazo yagize niyo ari kukubeshyura urabibona bitewe n'ukuntu muhorana sino guhorana muvugana mwisanzurana ya urashyiruka mumenya iyo nyimara kubeshyura bimenya indi nama rero nagira abatipe nuko batwihera urukundo bonari bababi nibatwihera urukundo namwe mu baheta mu mugi hanyuma n'ivire turagushimiye kuba wemere kwitabira ubutumire bwacu byango tunamara amatsika abakunzi ba RTV n'abandi nyarwanda muri rusange tunizera ko n'ubutandu kongera gutumira uzaboneka ya nakibazo nimba ndire nzaza yego turagushimiye cyane merci ubwo mukomeze yenda nimujya gukora ubukwe muzadutumira sibyo ra nta kibazo ese ubwo mukuru wazakwambarira azaza mube nakubwiye ni ibintu tukiri kwigaho nyine ntago nzi umwanzuro tuwa ushobora no kuguranura ukamurekera nuze ngiye nabikora bitewe n'urukundo nkunda sisi wanjye bona ya ariko Theo nyine niba nkunda sisi wanjye nawe akaba yumva ko niba Theo nkunda byanyabye kuko twagumana ubwo byakunda kuko nyine Yeah. Sisi wanjye nawe ndamukunda. Okay. Hanyuma rero turagushimiye cyane.